Cyumvirizwa n'abantu benshi. Ikinyoma cyumvirizwa n'abantu benshi, ariko ukuri, ugize Imana ukamenya ahantu hari ukuri, bavuga ukuri, Imana izabikora ukuri. Niyo mpamvu bavuga ngo inzira yagutse icamo abantu benshi, ariko inzira yaga y'ukuri icamo abantu bake. Ni uko no mu rugendo kuja mu ijuru bizogenda uko. Amen, amen. Rero n'umukristo, tahura uburenganzira bwawe. Yesu ashimwe cyane. Uharanire uburenganzira bwawe, utabuharaniye kuba ntibikunda. Mu minsi yeze abigisha uburenganzira bwabo bwagira babukonyange gatoyi, baravuga: "Toya, turagira grève, turahagarika akazi kugira ngo tugaragaze akababaro kacu." Ni uburenganzira bwabo. Yesu ashimwe cyane. Amen. Nawe rero ufite uburenganzira, wakwigaragaza imbere y'Imana nta cyaha kibi. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ukigaragaza ukavuga ati: "Uyu munsi banasifungura." Yesu ashimwe cyane. Kandi ibyo babitetse, ababyeyi babitetse, sibyo? Kandi cyangwa se wabisuye, nta kibazo, nawe waba wabisuye. Uyu munsi sifungura, ni ukuri ndagoma nerekana akababaro. Yesu ashimwe cyane. Amen, amen. Umunsi w'isi bijya gusenga ati kubera iki kintu turakimba, nta karorero. Yesu ashimwe cyane. Amen, amen. Ni uburenganzira bwawe gutunga amafaranga, ni uburenganzira bwawe kujya kwishura, ni uburenganzira bwawe kuronka umugabo, ni uburenganzira bwawe kuronka akazi, ni uburenganzira bwawe. Ubuzi bwose ni ubw'Imana. Amen. Ndiko nakubaza ukuntu ushobora guharanira uburenganzira bw'ibyo ufitiye uburenganzira. Yesu ashimwe cyane. Amen. Nimba abarimu bashobora kugira grève, kubera nawe utagira grève, utagaragaza akababaro mu Kirundi imbere y'Imana? Yesu ashimwe cyane. Amen. Akarorero, wabafata iminsi 2, iminsi 3 udafungura. Amen. Yesu ashimwe cyane. Ndafungura cyane, nasohoka na telefone nkazimya, ukazimya na telefone na WhatsApp. Yesu ashimwe cyane. Umunsi umwe cyangwa iminsi 2, nta wundi nkeneye kumva, nta n'ijwi nkeneye, nkeneye communication y'iwawe n'Imana. Amen, amen. Turakunda kubona wundi kurya ibishyimbo, ibiharage n'umuceri rwose ntabyo. Amen. Uriko uragaragaza akababaro imbere y'Imana. Yesu ashimwe cyane. Nta wundi aba ari hagati yawe n'Imana. Amen. Yesu ashimwe. Amafaranga yose ni ay'Imana, ifeza n'izahabu byose ni iby'Imana, ibitoro byose ni iby'Imana.